tukivuga ku bikorwa by'umuganda kuri wa gatandatu twerekeze mu karere ka Bugesera aho abagatuye bemeje gukaza ingamba zo gukumira ibiza birimo umuyaga ukunze kubateza ibibazo. Benjamin yo kwizerwa inzu nzima ibiziritse ibiteye kuzirika ibisenge, kubaka fondasiyo z'inzu ndetse no gusibura inzira z'amazi hirindwa ibiza bishobora guterwa n'imvura ni bimwe mu byibanzweho mu muganda wo kuri wa gatandatu mu murenge wa Kamabuye wa karere ka Bugesera. Abagizweho ingaruka n'ibiza by'umuyaga ukabasenyera inzu bavuga ko bakwimo amasomo akomeye cyane mu bijyanye n'imyubakire. Haje imvura nyinshi iragwa, imaze kugwa rero hagwa urukuta rumwe mu kwezi, mu minsi itarenze 15 n'urundi rukuta ruragwa. Impamvu ni bya biza tutakumiriye, nari ntuye ahantu hamanegeka, iyo nzu ntiyari iziritse ubiraziritse. Icya gatatu nubwo imbere nakubwiye ko itaraterwa n'ayo masiba, hariho fondasiyo ituma y'amazi atinjira muri za nkuta ngo yongere za nkuta zihirike. Twahuye n'ibiza cy'umuyaga, hanyuma inzu yanjye iraguruka, yaragurutse amabati yose avaho arashwanyagurika. Ariko twakuyemo amasomo yuko inzu yose twubatse yaba ari n'inzu y'inyuma cyangwa y'igikoni tugomba kwihutira kuzirika kubera ko turi mu kirere kibasirwa n'imiyaga myinshi. Ministre ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi Kayisile Marie Sorange yasabye abatuye akarere ka Bugesera gukurikiza ingamba zose zatuma bakumira ibiza. Akarere ka Bugesera ni ukubishyira muri gahunda zihoraho, kuko ntabwo wakumira ibiza rimwe cyangwa mu mvura gusa, ni muri gahunda zihoraho mu muganda bikibutswa, ariko no muri magenzura akorwa n'abashinzwe imyubakire bakajya bagenda bareba niba abaturage inzu zabo zihangana n'imihindagurikire y'ibihe. Hanyuma ariko cyane cyane nibyo abaturage bashobora kwikorera bakabibibutsa kugira ngo babyikorere tutarahura n'ibintu by'impfu byangirika byinshi, rimwe na rimwe biba biremereye cyane no kubisubiranya bikaremera kurusha gushyiramo ingufu nyinshi cyane mu kubikubira. Inzu zirenga 200 zo mu mirenge y'akarere ka Bugesera zazirikiwe ibisenge ndetse hanasiburwa inzira z'amazi mu muhanda ureshya na kilometero 10 mu rwego rwo gukumira ibiza. Benjamin yo kwizerwa mu karere ka Bugesera.